Yes. Reka twanatwa ikaza cyo twakunze bacu mu duruki yatandukanye merere twizere ko mumeze neza cyane kandi ukomeje kunyurwa n'ibigano bitandukanye twategura kandi tukanabagezaho umunsi kuwundi. Icyo usabwa n'iki mbere na mbere kugira ngo ukomeze kutwumva n'ukora subscribe utarayikora rwose, ntabwo uzajya utwumva nk'uko bikwiriye cyangwa se ntabwo uzajya ubona amakuru nk'uko bikwiriye. Banza uyu munsi tuvugane uterekeho kugira ngo ikiganiro cyose duteretseho ujye ubasha guhita ubona amamenyesha, icyo bita notification yacyo, ubashe gukurikirana neza. Hanyuma nubona ikiganiro cyacu kore kuri like, ugikunde ubanze ukilikinge kabisa. Hanyuma unasharinze ahantu henshi hatandukanye, ntacyo biba bitwaye. Hanyuma ku nyingo runaka tuba tumaze kugarukaho, iyo umaze kuzumva neza ukazisesengura hari uko ubu byumva. Idusangije igitekerezo cyawe hasi muri komenti, ntacyo biba bitwaye, tucyakira neza tukacyakirana ubwuzu. Hanyuma rero turi ku munsi wo kuwa kane, tugiye kujya muri ekipe ya Rayon Sports turebe uko bimeze. Yekipe ifite umukino ku munsi wo ku cyumweru izakina n'ikipe ya Gorilla. Iyo ntabwo ariyo ari inkuru, kuko iyo ntabwo iraba inkuru, izagenda iba inkuru gakeka cyuko iminsi igenda yicuma, maybe nko kuwa gatanu, maybe kuwa gatandatu, nibwo tuzagenda tubigaruka ndetse no ku munsi wo ku cyumweru nyirizina. Ahubwo ikiri inkuru nuko Rayon Sports amatora akirangira habanje kubamo ibintu byo kutumvikana cyane cyane ku myanya yari yagiye ihabwa abantu batandukanye muri ekipe ya Rayon Sports, kuva kubajyanama ukamanuka ukagenda ukagera ku yindi myanya igiye itandukanye. Hari ibyo twagiye twumva mu by'ukuri byagendaga bivuga ko abantu bamwe imyanya bashyizwemo uretse kuba batayishimiye, ariko nta nubwo ariyo bari bakagombye kuba bahawe, cyangwa se ntabwo bari bitezwe ko bari biteze ko ariyo myanya baraza guhabwa. Bumvaga ko ari indi myanya barahabwa, ariko ngo ntibyagenda gutyo. Ayo ni amakuru yasirikiye, gusa icyo nzi cyo kimwe wenda nuko nkwitwa Claude Mushimire wize umushinga w'ikipe ya Rayon Sports byarangiye atawuhawe, umushinga byarangiye atawuhawe, adawe ku presenta uhabwa uwitwa Jado Castari. Uwo niwe muntu nzi nabihagararaho n'amaguru yanjye yombi nkabihamya. Hanyuma rero nyuma yaho ngaho hakomeje kugenda haza amagambo agiye atandukanye, cyangwa se agiye haza ibitekerezo bitandukanye bigaruka bivuga ko hari abantu bamwe nyine bagombaga guhabwa imyanya muri ekipe ya Rayon Sports batayihawe bagahabwa indi, ndetse ko bamwe muri bo batanabyishimiye, ko bamwe bagiye guhita bajya mu mashyamba. Ariko rwose reka mbabwire, ibyo bintu byitwa amashyamba muri ekipe ya Rayon Sports ntabyo ntabihari. Ubu ngubu ikimenyimenyi ngiye kukubwira ni uburyo umukino wa Gorilla bagiye kuwuteguramo. Babandi twari tuzi ko bari mu ishyamba, twatekereza ko nyine bari mu ishyamba batanejejwe nyine n'amatora, nibo bantu ba mbere bagiye gufata iya mbere mu gutegura match y'ikipe ya Rayon Sports na Gorilla iri ku munsi wo ku cyumweru ku isaha y'9. Uribaza ngo barabikora gute? Icyo nicyo kinzanye. Uwa mbere yitwa Sadate Munyakazi. Uyu nguyu ni umuntu wa mbere bavuze ko ngashobora kuba ari mu ishyamba, yamaze kugera mu ishyamba tayari, ngo kuko ngatishimiye umwanya yahawe mu ikipe ya Rayon Sports, ngo ntago yanejejwe nuko batanze imyanya, mbese nubwo ngo ntabwo yanejejwe nuko bamugize umujyanama. Ibyo ni ibyo ari byavuzwe, ndetse nyuma yuko havuzwe n'amagambo ari ibitekerezo byazamutse by'uko yakozanyijeho n'uwitwa Zitoni Metre irebero iwi kwa Zitoni, ibyo byose akaba ari ibintu byagendaga bigaruka bigusha ku kuba Munyakazi Sadate atarishimiye atarananyuzwe na gato n'ibyavuye mu matora. Gusa kenshi nk'uko tubizi, Sadate iyo umutangaje ikintu buriya n'umugabo nawe w'umuhanga ugira ukuntu afata ibintu akagira uburyo abitwaramo nk'umunyabwenge. Yarabanje aragenda arabyumva, arabanza aricara arasesengura, akora isesengura rye areba icyo abantu bari kumushinja, areba kensi ingaruka zishobora kubivamo. Arangije aricara aratuza, ashyira agapira hasi, ashyira baro hasi, aravuga ati rero iki si cyo gihe cyo kwigomeka. Niba no kwigomeka byari bihari ku buyobozi buhari, iki si cyo gihe. Icya mbere,
ubu ni ubuyobozi bwa Rayon Sports bushyigikiwe n'abafana. Abafana barabwishimiye. Abafana barabwishimiye uzanye ibintu byo kunyuranya nabwo ni wowe urahinduka umwanzi wabwo. Ahubwo igihari ni iki? Ni ukwemera umuntu akayoboka hakaba icyo twita gusenyera umugozi umwe. Icyo rero nicyo kibaye kuri Munyakazi Sadate. Ubu Sadate niwe muntu wa mbere ufashe ya mbere mu gutegura match ya Gorilla, cyane cyane hategurwa ikirwa ikitwa prime, ndetse no ku bantu bazasura Rayon Sports ku munsi wejo mu nzove mu myitozo. Uyu Munyakazi Sadate azaba ni mu ba mbere, azaba yafashe ya mbere muri boarding cha cyangwa se mu bayobozi bashya b'ikipe ya Rayon Sports. Tuzaba turi kubona tuzerekwa kuri uriya munsi w'umukino wa Gorilla. Uyu Munyakazi Sadate n'umwe muzaba uri muri abo ngabo. Munyakazi rwose azaba ari muri abo ngabo, ari kwitegura gukora ku butunzi bwe. Ubumwe muri ekipi ya Rayon Sports buraganje, ariko ngera inagarutse naha ngaha ndavuga ngo uyu munsi uzanye umwuka utandukanye n'uw'abahari, ugashaka kuzana umwuka wo kurwanya abayobozi cyangwa se kwerekana kutishimye, byarangira wowe ushyizwe ku ruhande kandi ukaba washyirwa ku ruhande biri forever cyangwa se biri permanent. Atari byo kuvuga ngo ni ibintu biri bitoya byako kanya gusa, ushobora gushyirwa ku ruhande by'igihe kirekire. Kuko uyu munsi wa none narabibabwiye, nababwiye ko amatora akimara kurangira, raporo yahise ifatwa ijyanwa muri ministeri kwa ministre Richard. Arayifata arayireba, areba uko amatora yagenze, ayohereza kwa His Excellence. Aravuga ati ya kipe wantumyeho ngo njye kureba uko bimeze, njye kureba uko bihagaze, dore abantu bayiyoboye ngaba. Abayiyoboye nabo, operasiyo yarabaye, RGB yari ihari. Bura raporo yanatanzwe muri kwa minister, nta nubwo yatanzwe na Rayon, yari ifite intumwa zayo muri ariya matora. Ubwo rero birumvikana ko na matora uyu munsi byanditswe ko yabaye mu mucyo usesuye uzira icyasha. Na matora yabaye mu mucyo usesuye uzira icyasha. Uyu munsi rero ushatse kuzana ibintu byo kunyuranya, ugashaka kuzana ibintu byo kubusanya, byo kwerekana kutishimye, rwose ntekereza ko bitakugwa amahoro. Ntago byakugwa amahoro na gato, byagusaba imbaraga z'umurengera ntazi ko zagira n'icyo zigufasha. Kuko uyu munsi abafana b'ikipe ya Rayon Sports ubwabo bamenye gushishoza, ntubayobye. Ntabwo wabayobya ngo bikunde, ntubayobye. Abafana ba Rayon Sports bamenye gushishoza. Aho ngaho ni kuri Munyakazi. Ubwo amakuru yari ahari, mana yanjye, amaze iminsi avuga ko ngo atishimye, atishimiye uko ubuyobozi bwagiye bupangwa kuri ekipe ya Rayon Sports. Ntekereza ko aya ngaya ari amashyira kinyoma. Ni umwe mu bantu ngo bitezweho gutanga prime itubutsa, cyangwa se uraza gutanga amafaranga menshi ku mafaranga araza gutangwa, cyane cyane hatangwa prime y'abakinnyi ba Rayon Sports. Mbabwire ko uyu mugabo witwa Munyakazi Sadate ni umwe rwose mu bagabo batagira ikintu cyitwa imfumfu y'amafaranga. Abararekura pe. Sadate wamushinja ikindi, ashobora ku mushobora kudahuza ku ngingo runaka, mushobora kudahuza ku myanzuro runaka, ariko Sadate iyo bigeze aho gutanga, hari abandi bagabo barahiga bikaba bimeze nyine nko guhigana ubutwari. Sadate arari kuri faranga ararimena hariya. Kuri iriya prime rero ya Rayon Sports kuri match ya Gorilla ku cyumweru, izaba ihagaze ibihumbi ijana kuri buri mukinnyi, igitega ni ibihumbi makumyabiri. Sadate rwose yiteguye guterekaho amafaranga menshi. Prime ya Rayon Sports niko izaba imeze kuri Gorilla. Prime ni ibihumbi ijana gutsinda match igihe batsinze igitego kimwe, hanyuma
bagira iki ikinyuranyo cy'ibitego ubwo birumvikana ko ibitego byaba bibaye wenda bibiri kuri kimwe so oya bibiri kuri kimwe se kubera iki byaba bibaye bibiri cyagitego cy'ambere nibwo kibarwa yo ibitego bibaye bibiri igitego cy'ambere nibwo kibarwa buri gitego bakigeneye 2020 ibitego bibiri ubwo ni 40 ibitego bitatu ubwo ni 60 hanyuma bakira kuri bya 100,000 bikaba hafi 160,000 nyine kuri iriya match kandi abakinnyi ba Rayon Sport ejo ku wa gatanu bazakira message yo guhembwa ndetse n'abantu bazabasura mu nzovi iyo message rwose bazaza babwira ati ni message iri clear ni message murakira babwira ati kandi n'igihe mwamaze muri ekipe mutegereza agashahara mutegereza ko gasona mu gaheba icyo gihe rwose turagira ngo tubabwire ko iyo manda yarangiye ubu ngubu turi muri manda nshya ubwo Tadeo yajyaga yo kuwa kabiri yavuye yababwiye ko n'umundi muri iki cyumweru bitarenze ejo kuwa gatanu abakinnyi n'abakozi bose baraza kuba bahembwe rwose abakinnyi n'abakozi baraza kuba bahembwe rwibutse ko abakinnyi hari abo bafite baba bafite amezi atatu y'imishahara hari abo bagifite kandi amarekiritema hari abo bagifite amarekiritema batari bishyura ubwo ntekereza ko ayo mafaranga yose baraza kureba uburyo baraza kuyatereka kuri banki zabo mbere yo kugira ngo bakine na Gorilla birumvikana ko ni inkuru nziza cyane yose ni imyiteguro yo kuri match ya Gorilla cyane ko nta match nimwe Rayon Sport igomba gutakaza niba ngombwa n'igikombe cya shampiyona kugeza ku musozo kweza tugitwaye dushobora kuzaba tutaratakaza match nimwe nibiba ngombwa nibigenda nkuko bari kubitegura nibigenda nkuko bari kubipanga ntihagire rwangendanye ibyivangamo ntihagire kidobye ibyivangamo gahunda ni ugutwara igikombe ikipe idatsinzwe wendi ibara yakora ikaba yanganya indi mikino nkuko twanganyije imikino ya mbere ariko ubundi gahunda ewane ni songa mbere paka nyamigyose umugani wa fireman songa mbere paka nyamigyose sunika paka tugeze Nyamirambo iyo ngiyo niyo gahunda ikipe ya Rayon Sport ifite nta mwanya wo gutakaza hanyuma rero bamwita Ngabo Robin uyu ni umuvugizi w'ikipe ya Rayon Sport Musemaji uyu mugabo mu gitondo nawe yabyutse aganira n'itangazamakuru cyane agaruka kuba ari bavuze ko ashobora kuba hari ibibazo afitanye n'ikipe ya Rayon Sport ko atarakomezanya nayo ko hari ibibazo byavutse nyamara Ngabo wenda yasobanuye ko nta kibazo gihari ko nta naharajya ariko Ngabo hari ikintu yatsinze hari ikintu Ngabo yahishe ko hari bamwe mu bantu bahangaha tuzi bashatse kumuca ruhinga nyuma ngo batware umwanya we w'ubuvugizi hari abantu ahangaha bashatse kumutera squap bashatse kumutera kick batangiye kubwira bamuvunya ati atubwe impinduka zibaye atesabe aba bavugizi nibo baragumaho cyangwa natwe muraduha akazi ariko ko Ngabo Robin ni umuntu uri royo ni umuntu w'umwizerwa kuri iyi komite nshya ni umuntu w'umwizerwa ni umuntu bakunda ni inshuti y'abamuvunyi baravuga ngo ni umwana wacu kandi Ngabo ni n'umwana wa ekipe Ngabo birangira bamubwira ati rero abana banaba ubagendere kure bari gushaka kukwirukanisha muri ekipe ya Rayon Sport cyangwa bari gushaka kwerekana ko ntacyo ukora Ngabo arabyumva arabimenya Ngabo ubu ngubu bagiye kumukubita sarari iri hejuru Ngabo mwarabyumvise ko agomba guhabwa imodoka umuvugizi rwose wa Rayon Sport nta hantu arajya arahari he is here to stay noneho ni kimenyimenyi araza kuba ari muri kampene zo kwamamaza zo gukora mobilisation ya match ya Rayon Sport na Gorilla nubwo atari twe tuzakira ntabwo ari twe tuzakira Rayon Sport ntabwo ari yizakira ariko agomba kugira icyo atangaza kuko tuvuye muri international break agomba kutubwira team news abakinnyi bameze bate
Ese uriya munsi bizaba biteganijwe gute? Kuko niwo munsi tuzerekwaho abayobozi bashya b'ikipe ya Rayon Sports. Birumvikana ko hagomba kuba hari umuteguro wateguwe imeze neza cyane. Uda utandukanye nuko bisanzwe. Haragacya tugomba kuzabona akururi ya munsi kandi nizera ko ibintu bizaba byiza cyane. Ikiruta ibindi byose cyangwa se above all ni 3 points na amanota 3 ayo ngayo ni yabakunzi bose b'ikipe ya Rayon Sports bahanze amaso ndetse natwe niyo duhanze amaso ikipe ya Gorilla imaze igihe kinini iyeza kudutesha igikombe tukayikoreraho revenge byibura rwose bibaye nka bike tukagafata tukagaterekamo nka bine cyangwa bitanu tukakereka ko nta mwana usicyavoma nubwo ikipe baje bakayifata bakayishyira mu mwenda w'ubururu n'umweru baka n'icyo bananiwe kwiba ari izina naryo menya baba bararitwaye ndavuga Haji na famiye ye naryo bashobora kuba bararitwaye tubafate tubereke ko nta mwana usicyavoma tubibutse tubibutse aho bari hanyuma rero imyitozo ku bakinnyi nabo irakomeje abakinnyi bari bari muri ekipe y'igihugu uyu munsi batangiye imyitozo abo ngabo ni Kevin Muhire kapiteni yaje hari Iragwa Haji hari Umburenga Fitina ngiye ni nabo batatu gusa ndavuga ibyaru na Musama Jari wabyo ntago twari twamenye uko byestaye tabasa ntago twari twamenye uko bihagaze nuko byifashe mu minsi iri imbere ndumva aribwo tuzamenya uko biteye kuko Rayon Sports yifuzaga kumuhereza iby'imugomba kuko rwose Robertinho niwe muntu wari wakomeje gukingira Majari w'ikibaba ariko nyuma yuko bagiye imusanze akamutenguha akikura kuri match ku munota wa nyuma Ebwan nawe bigaragara ko yahise amutera ikize yahise amubwira turwego rwawe Majari wa urwego rwawe ndarubonye urwego rwawe nuru ndarubonye ubundi rero nubundi kuri ekipe izakina na Gorilla Majari wavuga ko atarimo ntago yababeshye kuko uwitwa Kamba na Roho yagarutse ameze neza cyane Niyonzima Olivier Sef ibiro twamushinjaga kuvuga ngo afite kitambi uyu munsi yagiye arayikamura arakamuka fresh ewane ameze neza ari size imyitozo ari gukora kabiri ku munsi arashaka kugaruka muri mediane y'ikipe ya Rayon Sports arashaka kijya amavubi cyane azongera guhamagarirwa Kamba na Roho Sefa azaba hari kandi azaba ari n'umukinnyi ngenderwaho Kamba na Roho Niyonzima Olivier Sef yamaze kubagaruka abandi bakinnyi rero bose rero bagarutse nyine banabinyeze neza barimo Ishimwe Fisto murabizi ko ari umukinnyi nawe mu minsi ishize wari wagize akabazo k'imvune ariko so far so good ari kugaruka neza cyane witwa Yusu Diagne imyitozo arayikomeje ameze neza cyane yashyushye yatuye witwa undi ninde ubwo umukinnyi utaragaruka tugitegereje ni uwitwa Omar Nyingi niwe wenyine tugitegereje murabizi ko yari yabazwe itama bari bamuteye Konongo itama rwose rirashwanyagurika biba ngombwa ko bamukorera sajari ari kugenda agaruka biteganijwe ko ku cyumweru gitaha mu cyumweru gitaha Omar Nyingi ashobora kuzatangira imyitozo ariko kuri match ya derby yo ntayindutse rwose azaba ari mu mutima wa defense bagenda bashwanyaguzaria ubwo nuko uzareba ejo ku myitozo nyuma tukamenya ngo ese 11 ashobora kuzabanzamo kuri match ya Gorilla nabahe cyane cyane ko ku munsi ejo tuzaba twasubiye mu nzove kugira ngo dukurikirane imyitozo y'ikipe ya Rayon Sports ubwo rero uwavuga ko ari ibyo ngibyo bihari hanyuma ya bus rero ya bus twaberetse ila bus ikomeje gukorerwa maintenance nayo ntago twakongera kwinda tutayivuzeho ikomeje kwitabwaho iri kugurirwamo ibikoresho bigiye bitandukanye bituma ijya mu muhanda igenda nta birantega ifite tukuvuga ngo igeze ku gasozi irahagaze cyangwa igeze aho isubira inyuma haraho Rayon Sports yagiye igenda migahagarara bikaba ngombwa ko bohereza ya depanage rwose naho hantu yapfiriye ikahamara iminsi ariko uyu munsi biraza kuba bitandukanye nababwiye ko asaga miliyoni 8 zizakaba 9 ariyo mafaranga
araza kumenwa kuri iriya bisi ikipe ya Rayon Sports kugira ngo yongere isubire mu muhanda igende neza nta birantege. Ni bisi ntagindutse kuri match ya APR izaba yitayari. Eh, bisi rwose yacu kuri match ya APR izaba yitayari, izaba yarangiye. Step ya nyuma kuri yo ni ugushyiraho ama banners izaba iri ibirango bya Rayon Sports ariko ariho ni birango bya Skol. Ni bisi tuzagira umwanya uhagije wo gusura tukareba imirimo itandukanye yo kuyisana uko iri kwindana. Ni nimi nakunda rwose nabyo tuzongera tubibereke namwe mwirebere uko imirimo igiye itandukanye iri kugenda ikorwa. Ubwo rero imyiteguro ihari twese gahunda amaso ingoma twese amaso twahanze ku munsi wo ku cyumweru ubwo tuzadukina umunsi wa 10 wa shampiyona dukina n'ikipe ya Gorilla ya Haji ya Kani ariko ibyo yigira byose nayo ubusa tuzanayiniga reka abari ko mvuga umugani wa bakamati nayo ubusa ndanakuroha. Ubwo rero reka nsoreza aha ariko mbakangurire gukomeza gukora sub hanga utarakoze subscribe amakuru meza nk'aya ngaya rwose ntabwo ubasha kuyumva ntabwo abasha kukugeraho ariko iyo uteretse akantu kaga sub isa kwisa iyo duteretse ikiganiro aho waba uri hose upfa kuba ufite bundles uratwumva ukadukurikira flash ibintu bikagenda neza cyane. Reka nkomeze rero mbifurize kugira ibihe byiza komeza kuryoherwa n'ibiganiro bitandukanye tubategurira kandi tukanabagezaho. Ciao ciao.